Lipi zawe kato. Ubasha. Ubunararibonye, aka kantu urabanza mwana ukagategura. Hahiye koko. Yesu we, dore agafuro we. Nkunda musome. Ayayayayaya. Unataka nini? Cha. Wa mugabo, tubwire ako kantu ni agaki? Aka kantu nyine ni inararinyoye. Ngo ni iki? Inararinyoye. Buriya ako kantu se ni agaki? Tubwize ukuri, kagizwe n'iki mu by'ukuri? Kantu umwana kongera imbaraga. Urakanyweye nyine kwa Ubu urumva bimeze bite? Mwana, ni kwa kundi. Suhuza abantu bawe kuri televiziyo yacu ya Ubumwe TV. Nyine ni ukubakubita peace. Noneho hasigaye ibyishimo ni kuri Ni bande abo bantu? Uvugamo nka babiri two. Hano Jacques, wita Jacques man. Ehe. Jacques. Jacques. Jacques, ko numva akazi reka. Kangashyire hasi. Ngo tubwire mu by'ukuri impano waba ufite, boss. Nyine Impano waba ufite uzi nawe. Ni wa muziki. Umuziki, uri umuhanzi, uri umubyinnyi, uri iki? Mwana, hose ndamedita. Ngaho dukubitira akantu. Ugize ngo Dukubitira akantu. Jesus is Lord. Hey! Kubona nka twabwa ubanyweye ikoko numva. Ibi ni ibikira, yewe data we, yewe. Agaki mugabo? Ni ka kandi nyine. Aka kantu ni agaki? Mwana bikoraga. Jesus is Lord. Ubaye umusaza, uri umusore. Uriya rero Ibikira. Niko bimeze. Yewe data we. Soma. Some hose. Gasome rwose. Bakita ngo iki? N'ubu se yawe. Gasoma ukumva ukumviriza. Jesus is Lord. Hey! Bajya mu Ruhengeri. Uku Mu Ruhengeri. Gatuma umuntu nyine ajya Ajyaho. Karyoshye.